Kugeza ubu ntabwo bikiri inkuru ko Mugisha Bonheur Casemiro ari we munyarwanda wa mbere ugiye kujya uhabwa amafaranga menshi mu bakinnyi b'abanyarwanda bakina ku mugabane w'Uburayi. Ikindi kandi, kontara ye yasinye y'imyaka 2 yatumye aba umunyarwanda wa mbere mu mateka ugiye gukina mu cyiciro cya mbere muri Saudi Arabia. Iyi ni shampiyona ibamo abakinnyi bakomeye nka Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante ndetse n'abandi. Mugisha Bonheur Casemiro, nyuma yo gukinira amakipe akomeye yo muri Afurika harimo nka Al Masry, Stade Tunisie, ubu akaba ari umukinnyi ukomeye cyane utewe imboni n'ikipe yo muri Saudi Arabia mu cyiciro cya mbere yitwa Al Hazem. Iyi kipe shampiyona iherutse yari yabaye iya cyenda mu makipe 18. Iyi kipe ikaba yamaze gusinyisha ndetse no guha kontara umukinnyi w'umunyarwanda ufite imyaka 26, Mugisha Bonheur Casemiro. Mugisha Bonheur Casemiro akaba yahawe kontara y'imyaka 2 izamugeza mu mwaka wa 2028. Uyu Mugisha Bonheur Casemiro ni intambwe ikomeye ateye, dore ko agiye kujya ahembwa amafaranga amugira uwa mbere mu bakinnyi bose b'abanyarwanda bakina ku mugabane w'i Burayi. Mugisha Bonheur Casemiro kandi ni urundi rwego rukomeye ateye mu bakinnyi b'abanyarwanda, dore ko agiye muri shampiyona ikomeye ku isi kandi ijyamo abakinnyi benshi bakomeye nk'abo nari mvuze: Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante, Fabinho ndetse n'abandi. Iyi shampiyona kandi inyuramo abatoza bakomeye, ikindi kandi ibamo amakipe akomeye. Muri ayo makipe twavugamo Al Ahly, tukavugamo Al Nassr ya Cristiano Ronaldo ndetse n'abandi. Gusa icy'ingenzi ndetse cy'umumaro ku musaruro w'ikipe y'igihugu ni uko Mugisha Bonheur agiye kubona compétition ihagije, dore ko iyo uteye intambwe ukajya muri shampiyona ikomeye ku isi ndetse irimo n'amafaranga, umukinnyi ubwe arakora mental ndetse no mu buryo bw'amafaranga. Ubu Mugisha Bonheur Casemiro, umukaseri mwiza u Rwanda rufite mu myaka yaherutse nyuma y'uwitwa Migi, nawe agiye kujya abona compétition iri ku rwego rwo hejuru. Mu gihe azajya akina n'ikipe ya Al Nassr, azajya ahura na Cristiano Ronaldo, uwitwa Sadio Mane ndetse n'abandi bakomeye. Ikindi kandi, iyi shampiyona ikinamo umunyezamu ukomeye witwa Edouard Mendy. Byumvikana ko urwego rw'abakinnyi bahuraga n'urwo bagiye kujya bahura bizazamura cyane compétition ye, bihe umusaruro ikipe y'igihugu yacu Amavubi. Wowe utarakora subscribe, nicyo gihe cyo kuyikora kandi kugira ngo tujye tubona amakuru meza y'imikino. Uyu Bonheur Casemiro, ejo bundi mu kwa cyenda kuri tariki 23, u Rwanda ruzamwitabaza. Biramusaba gukora cyane ndetse no kubona umwanya mu ikipe agiyemo kugira ngo azaze ari ku rwego rwiza. Nta kindi twamwifuriza nk'abanyarwanda usibye kuzagira amahirwe masa ndetse no guhirwa muri carrière ye nshya, mu rugendo rushya atangiye. Twese nk'abanyarwanda niko tubibona. Umuhungu wacu tumushyigikire kandi tumuhozeho ijisho kandi tumugire inama. Mukomeze mukore subscribe.